kugera ariko isikarite nitwe tuzikorera twe tuzikora ntanu zibure na eliminata abayivuga sinza bayikura cyese ndumwe eliminata ndumurokore nk'abandi bose grossinze buryo nabanemera eliminata kandi ntago nyemera muri mati bitwa Sam Rukundo umugabo ndubatse mfite umugore n'abana babiri mfite imyaka 34 irengaho narize narangije kaminuza navukiye mu cyahoze ari intara ya Kibuye ubu asigaye yitwa mu karere ka Karongi nize primaire kuri ecole primaire do Kirambo nyuma secondaire naje kuyiga kuri za pane mu Bonero kaminuza yo nayize mu Bushinwa ubuzima bwanjye rero nanyuzemo naje kuba ngeze mu nenda kugera mu wa kabiri primaire haje kuba ibibazo byagwiriye u Rwanda Jenoside iraba nanjye nisanga nabaye imfubyi kubera ingaruka za Jenoside nibwo naje kuza i Kigali kurerwa na marume nuko nageze i Kigali rero narize ndakomeza ntangiza segonderi njya mu gisirikare nkorera RDF ngeze mu gisirikare nakozemo imirimo itandukanye nyuma nza kugira amahirwe njya kwiga no mu Bushinwa mvuyeyo rero naje kugira ikibazo cy'uburwayi abaganga barankurikirana mbona bitankundira ko nkomeza gukora akazi kansabaga imbaraga nyinshi nsaba gutaha barabinyemerera ndataha ngeze rero mu buzima busanzwe nagumye gukurikirana ibiganiro bya Nyakubahwa Perezida wa Repubulika atugira inama uburyo twakwihangira imirimo nanjye nibwo buryo rero naje kumva mwizo impanuro ntekereza kwihangira imirimo nubwo nakoraga n'akandi kazi kagiye gatandukanye mu bigo bya leta cyangwa se byigenga naje gusanga rero byiza nanjye ari uko nakwihangira imirimo nibwo nafunguye kampani ariyo bita gabanyirizwa kampani limited ni kampani rero ikora ibintu bigiye bitandukanye ariko bifasha abaturage by'umwihariko abanyarwanda irimo ubwishingizi rusange n'ubundi bita discount card muri make habamo general insurance na discount card wenda tutaragaruka cyane kuri kampani yawe ndagira ngo tuganire gatoya utubwire kugeza kuri ubu ngubu kuva ku myaka yawe ku mwaka umwe kugera ku myaka 34 watubwiye urumva hari impamvu ufite yo kuba washima yaba imana cyangwa abantu bijyanye n'ubuzima nanyuzemo mbere na mbere ndashimira imana kuko niyo mugenga wa byose ikindi shimira leta y'u Rwanda kuko yo hataza kubaho leta nziza yafashe igihugu kakibohora iyo tutaza kugira abayobozi beza ntago nanjye mba ngeze aho ngeze ahangaha kuko batumye twiga wenda tutari kwiga batugira inama batworohereza kwihangira imirimo hari ibihugu biba bigoranye kuba umuntu yashora business igihugu kikamwemerera kikamufasha ariko leta y'u Rwanda iyo wagize igitekerezo cyo kuba wakwihangira umurimo leta y'u Rwanda iragufasha rero niyo mpamvu nyishimye tugarutse rero kuri kampani yawe urabona ari ikihe cyizere ufite kuri kampani yawe kugeza aho ubu ngubu bigeze ufite ikihe cyizere kampani yanjye ifite icyizere cyane kuko ikorera abaturage ibintu byiza hari abaturage bitinyaga yagiye ifasha mu buryo bwo kubona serivisi zigiye zitandukanye kandi serivisi zinoze serivisi zihuta kandi badahenzwe
kampani yanjye rero nyiha icyizere cyane. Dufite muri kampani mu buryo mukoramo twabonye harimo uburyo bwo gukoresha amakarita ndetse iyo karita mukayiha umunyamuryango cyangwa se uwinjiyemo iyo karita izamufasha iki ese ni ukugira ngo bigende bite ese urayifata arababaye umukozi wanyu biragenda bite kenshi leta y'u Rwanda ihora idukangurira kuba twakoresha karita cyane ikoranabuhanga ibintu byose ni ikoranabuhanga natwe rero ni muri uwo mujyo twagiyemo kugira ngo dukoreshe ikoranabuhanga haba mu kwivuza haba mu guhaha haba mu kwiga buri kimwe cyose leta y'u Rwanda ihora idukangurira gukoresha ikoranabuhanga niyo mpamvu rero GBC nayo yazanye uburyo bwo gukoresha ikoranabuhanga muri serivisi zitandukanye urabona ugiye kwivuza ukoresha ikarita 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 igufasha kwivuza ku giciro cyiza mu bitaro byiza kandi uhendukiwe urumva ko ikarita ni nziza cyane ndetse guhaha ntiwirirwe witwaza amafaranga ugakoresha iyi karita cyangwa wanayitwaza ukagabanyirizwa ukoresheje iyi karita harimo no kuba wagura esanse wagura piyese de shanje wagura ikinyabiziga ukoresheje iyi karita ndetse iyi karita yo igufasha no kuba twagura umunyamategeko gukurikirana ubuzima bwawe bwa buri munsi urumva ko rero leta y'u Rwanda nta kitadukoreye kugira ngo dutere imbere mu ikoranabuhanga birasa naho ababyumva bashobora kugira amatsiko nanone yo kubisobanukirwa neza nk'urugero leta y'u Rwanda yazanye uburyo bwo gukoresha ikarita ndangamuntu irimo umwirondoro w'umuntu ariko mu banyarwanda bamwe harimo abatarabyakiriye neza bituma bavuga bati amakarita ntitwayafata tugiye gukorana na Illuminati ni wa mubare 6636 uje aho mwebwe ntimwaba mufitanye isano n'ibyo abo bantu bavuga ndagira ngo nkangurira abantu by'umwihariko abanyarwanda kuva muri ubwo buyobe kuko izi karita ni ikarita twikorera ni ikarita ntabwo twe tuba muri Illuminati turi abanyarwanda nk'abandi bose izi karita nitwe tuzikora nk'abanyarwanda iyi karita ikigufasha impamvu dushyiramo umwirondoro w'umuntu ni ukugira ngo aho uzagera icya mbere bica ubujura icya kabiri bikagufasha kubungabunga umutekano w'amafaranga yawe rero ntanu bihuriye na Illuminati nkeka ko sinzi niba wendi nabaho njye ntabwo nyemera ariko izi karita nitwe tuzikorera twe tuzikora ntanu zihuriye na Illuminati abayivuga sinzi aho bayikura njye sindi umwe Illuminati ndi umurokore nk'abandi bose ubwo rero sinzi uburyo naba nemera Illuminati kandi ntabwo nyemera muri make hanyuma umuntu uzaba ufite iyo karita usa nk'udusobanuraho gatoya utubwire ukuntu bizajya bigenda umuntu azajya ayifata bigende gute iyi karita aho ugiye kwaka serivisi muri departement runaka dukorana urugero wenda ugiye kwivuza ukoresheje iyi karita ya GBC ugiye kwivuza mu bitaro dukorana haba hari umukozi wacu uri bukwakire hari imashini yabugenewe iverifiye ikarita niba koko ari iya GBC iyo bamaze kwiverifiya rero bagasanga ni iya GBC barakuvura kandi bakakuvura neza kandi ku giciro cyiza cyane memo no kuri sitasiyo iyo ugiye kugura esanse iyi karita hari imashini muri make aho ariho hose ugiye ukoresheje iyi karita haba hari umukozi wacu ubishinzwe kuba yareba niba iyi karita ari iyacu koko cyane ni uburyo bwo guca abantu bagenda bapirata ibintu hanyuma inyungu zo kuri iyo karita umuntu agiye kuguriraho esanse ni izihe uragabanyirizwa gute rero usa nk'ubwira umuntu udukurikiye ubu ngubu ushaka gufata iyo karita inyungu agomba kubona mu gihe ayifite bo urugero wenda esanse niba iri ku gihumbi uzagenda uyigure uhabwe discount ya 20%. Urumva ko ni amafaranga batari makeya muri make urumva ko ubugabanyirijwe ntabwo ubuguze
kugiciro udafite ikarita bagura. Hanyuma ni iki musaba ubu ngo babanyarwanda muri rusange badukurikiye muri kano kanya muri abasaba iki? Abanyarwanda turabakangurira cyane ko bagendana n'igihe. Kugendana n'igihe mu buryo bw'ikoranabuhanga bakajya guhaba bakoresheje ikoranabuhanga bakajya kwivuza bakoresheje ikoranabuhanga ntiwumve ko uzatinya kujya kwivuza mu bitaro bihenze kuko nta mafaranga ufite amafaranga yose waba ufite iyo ukoresheje ikarita ya GBC uhabwa serivisi ntiwumve ko utazajya muri hoteli runaka ngo kuko ari muri hoteli ngo witinye ariko nujyayo ubushobozi bwose uzaba ufite usabona iyi karite ugende bagufashe ku giciro gito ku mafaranga ufite hari abantu bajya bitinya ngo ntiyajya muri kunywa icyayi muri hoteli ngo ntibabona amafaranga yo kwishyura icyayi muri hoteli ariko mu by'ukuri iyo ikintu gituma batajyayo ni uko bakoresha ikoranabuhanga kandi bakaba badafite mu makarite rero nibegere GBC mu gihugu hose irahari begera abakozi bayo babafashe kuba babona aya makarita ubundi nabo babeho mu buzima nk'ubwo abantu muri make twese tubabakira hanyuma kwa gatatu muzayerekeza i Musanze abanyamusanze babitegeho iki abanyamusanze cyane cyane hariya mu mujyi bo hariyo abafatanyabikorwa bacu benshi abanyamusanze ni Musanze ni umujyi w'ubukerarugendo kenshi niko tubimenyereye turashaka rero gushyiraho niyo sisteme naba ari abantu bajya baza mu Rwanda b'abanyamahanga batangiye kutwandikira ku email yacu badusaba ko twabashakira karite muri ibi bihe by'aya mezi ari imbere bakaza gusura u Rwanda ariko bakajya barara mu mahoteli dukorana bakarya mu maresitora dukorana bagatembera mu modoka z'ibigo dukorana muri make rero turashaka kugira ngo abanyamusanze nabo kugira ngo bazabashe kwakira b'abakerarugendo tube dukorana kuko niba bashaka ko dukorana birasaba kugira ngo n'abanyamusanze tubanze dukorane icyo ni kimwe icya kabiri hari amastasiyo menshi dukorana ari i Musanze kugeza ubu rero abanyamusanze tubahesha ibintu byinshi kuwa gatatu tuzaba turi hariya mu karere ka Musanze turi kuvugana n'inama nkuru y'abikorera mu karere ka Musanze ubwo ni abikorera bose ariko abo mu Kinigi mu mujyaho muri gare aho ngaho hafi hariya ku isoko n'ahandi n'ahandi badutegereze tuzabazanira ibintu byiza kandi twiteguye kuba serivisi ko babyifuza zaba izo kwivuza zaba izo guhaha zaba izifitano zihuriye n'amategeko cyane ko dufite abanyamategeko babishoboye kandi bize amategeko ku rwego mpuzamahanga ari ubujyanama mu mategeko tuzabubaha abafite ibibazo bifitano bihuriye n'amategeko rwose turabararitse abanyamategeko bacu bazabahari bazabasobanurira ubufasha bwose bazifuza tuzabubaha ari abafite imanza zatinze kurangizwa ari abafite imanza zadindiye mu nkiko ari abafite wenda ushobora no kufiterega umuntu wawufunze ariko udafite uburyo uzabona umunyamategeko uzamukurikirana hari abamotari bibwa ibinyabiziga byabo abashoferi se mu ngero zitandukanye usanga barabuze uburyo bakurikiranwa ibinyabiziga ngo bikurikiranwe rero icyo gihe kwa gatatu tuzaba duhari kugira ngo tubafashe